umwana DNA zikaba arizo zemeza ku mwana wa pasteur cyangwa atari wa pasteur amafaranga yashowe n'imbaraga zakoreshejwe bazimya uriya mubyeyi twese turabizi rero inzahuke muzigira inama ushaka kuvuga ko tukira aho ngaho ushaka kuvuga ko Diane kuba ibyo bintu byaratuje haba harimo amafaranga yamenwemo hashowe amafaranga ntabwo ari ikinyoma nase wowe na nubu ravuga ibinyoma na nubu uri guhamya ko uriya mwana wa Diane nako urahamya ko Diane afitanye umwana na Pastor Théogène by'ukuri none se ko mutapimwebwe mudashaka kubihamya ko mutapimishe DNA ngo zibarizo zibyerekana none se bari gupima DNA bari gupima DNA z'umwana udahari ko yanze kumwerekana kubizi neza ko twakoze n'umunsi dupanga ko bavuze ko ari bamwe mwitsinda ry'abanyamakuru batamiye ko natwe twese twahamagawe ngo bayaduhe ariko twebwe ko tutajya tuboga amashaha wa mugabo we Ezeke ubuse sabe na kitabahamagara ko nabahamagara Claude saba akabwira Claude ngo nuramukupfuye abantu bazakwibukira ku magambo hanyuma Claude nawe akamubaza ngo none se nawe nupfa bazakwibukire kuri ndimbati wa Ferdows wafungishije ndi umuntu ugendera mu kuri reka tubiraho utarancika gato utaza no kunyibagiza ko kantu abantu baguhamagaye ngo mugende muganire abo bantu se koko wabavuga cyangwa nibanga none se ndabavuga kibyo bashaka ko twumvikana tutabyumvikanye none se ko tabimpatiraga Ezeke urukiko rwenda kubikurikirana Ezeke uri umuhanuzi uri kumva umuhanuzi nyine wahanuriye yago nyuma bimubaho nago wabonye Fabien ko namuhaye ikiganiro kuri kiranuka se ceceka rero uyu munsi sindutse ndeba mbona umuntu akoze ikiganiro cyambabaje mu byukuri bituma ntashobora kubiceceka ndavuga ni ibi bintu yewe namuhamagaye ndamubaza ibi ni ibiki mwakoze gusa ntago yabaje kunsubiza neza ariko reka mbashe kumuhamagara abantu batangiye bavuga ngo mu mapasteri ngo yashinze akabari none se Domina nawe ibyo birimo bari barangizanyije barangizanya gute Domina se ntago wabonye yuko ko ari ikiganiro avuga ko hanyuma yo kubona inzu yicishijwe inzara none sinzahuke nigaruka ikagaragaza yuko ifasha abantu ariko banza wumve umuntu inzu ukamuha inzu ubwo nuko ngo nibyo kurya biba birangiye reka nkubwire Zeke aha hantu harimo kudashima harimo umururumba n'indambi y'ubuturi uwo muntu uwo umuntu aguhaye inzu ubanza wumve ibaza kugeraho ugurisha matera kugira ngo urye none se reka nkubwire Zeke umubyeyi wagusezeranyije kuzajya kumenyera buri kimwe mu gihe ubuzima bwawe butaratungana rirasezerano ryo kumumenyera buri kimwe ryanditse Hezekiya banza wumve aha reka tubanze twumvikane byose kugira ngo Domina yicishwe inzara unkoze mu bwonko ibikorwa byo kujya gushyira abantu baba ku mihanda ibiryo twitwaje amateleviziyo twabihagarika Domina akarya se umuntu bahaye inzu bakamuha inka banza wumve none se wahawe ibyo byose nakeneye kurya ese we ni ikimuga kuki aje avuga ko mama pasteur ya mwanzuru nuka kuki byo aje abivuga nyine ni kwa kudashima oya ntabwo ari ni kwa kunda umutindi umukiza aya ngo ni ikimwira kaki oya ngo umutindi umuvurijisha kari gukanurira oya ntabwo ari uko nge mbifata none se reka nkubaze niba wabonye ubushobozi bwo guha umuntu inzu ukaba ukigaragaza ko ufite ubushobozi bwo kugirira neza abantu none se abantu ko ari abana banza wumve ni abana baba ku mihanda ubundi nzahuke ni ugufasha abakecuru banza wumve ababa ku mihanda buriya tugiye muri ruriya rugo abariyo bose tukabasuzuma bose harimo basaza ba Asia harimo babyara biwe bose nabo babyara ba Asia nabo ku muhanda
none se kuba babyara basi yakuba baza bakaba bari kumwe na mushiki wabo mu gihe yagize ibibazo bakaba bamuhumuriza urumva ari ikoseze cye reka nkubaze reka matwi ubu wowe buretse ase yaguriye papa we na nyina eh sibyo eh ubu ngubu yayiguriye abana bo muhanda inkunga zaje ari zo gufasha abana bo muhanda ntago zaje ari zo gufasha umuryango wa siyo mhm ubu amafaranga yaguze mibeni imena mabuye kaya ari amakuru y'ibiba bivugwa kandi bigira amafaranga yaguzwemo ivuriro amafaranga yaguzwemo akabari ibyo byose nibyo gufasha abana bo mu muhanda ariko se eze kereka nkubaze nanone mama pasiteri iyo wifasha ukamushinja akabari umu mama pasiteri atunga akabari ko namwe mugiye kuzatera nibuye ku karere ubundi se umuntu yariteye ku karere ntirihafate bitwaye iki iryo ibuye rero ntabwo rirahafata kuko ntibyavuzwe na Gerard wakozwe mu jisho n'imipango ya Sabe na Junior bamuhamagara bakamubwira ati dufite inkuru yawe kandi inkuru iragushyira hasi urishyura cyangwa tuyisohore Gerard kubera ubwo bugome n'ibiki bigahita bituma asubira inyuma akajya kwikorera iperereza n'utuntu twose none se yakoraga iryo perereza ashinzwe iki umuntu niba ari umupasiteri yaretse ibintu by'ubugambo akajya kubwiriza abantu yarikoraga ashinzwe icyo nawe ushinzwe Gerard se kwa tumuzi nk'umuntu si pasiteri Gerard umuntu ni bishop general umuntu ngaho nyumvira mu bishop naye se mu bishop n'umunyamakuru ni ibintu bimwe nyine reka nkubaze ubu ni dufata bishop kubera ubahanuza hano le preside agahinduka umunyakinyoma umuhindura umunyakinyoma akaba ari we headinze ikinyoma cyo gushorera keza ngazajya muri Canada kandi atazajya ari kugira ngo bane amafaranga abana bamuhinduye ikinyoma bari kubaho kubera cya kinyoma kandi ni ibintu tuzi urumva ariko mana twagiye tureka kwirirwa tujya mu bintu byinshi ahubwo Ezekiel wavugaga ibintu ngo byo gutamira no gutapfuna ndumva waratapfunye amafaranga ya Charlotte none se Ezekiel uvuga nabi mu buhe buryo nyine uri umwe mu bantu bakoze ikiganiro bwa mbere bavuga ko bashyigikiye umuryango wa Pastor Theogene witahiye ndetse umuntu witwa Viva murumuna wa Pastor Theogene aguye ikiganiro uranagisiba kugira ngo utangiza izina rya Pastor Theogene cyangwa se bidasebya n'umuryango wasigaye w'inzahuke muri rusange yego none se ko muri iyi minsi mbona byahindutse ubona biri guterwa n'iki bikaba ukabona we byarahinduwe n'iki kuko ntago nsi ubu icyo ushatse kumbaza kuko yaba njyewe natangiye mvugira no muryango na n'ubu uracyawuvugira utangira ukora ibikorwa bimeze nk'ibise kari byo kurwanya niko babyise ariko siko byari byitwa kuko burya ibyo nkora ubu bari kubyita ko ari byo kurwanya umuryango ariko ukuza ukuri buri wese avuga ukuri akora ikigano bitewe n'amakuru afite ibiri kuvugwa kuri uwo muryango ntakuri ya muryango wa pasiteri ari njyewe wigeze ukuramo uwitwa Keza ngo ajye hirya y'umuryango none ngo mbari jye utuma Jacques ntume Fabien aze kuvuga ko Keza ari igisambo ya ndetse yakoresheje izina ry'inzahuke kugira ngo yibe aba diaspora ntabwo ari njye watumye bariya uriya ngo nibo ubwabo baje kwishyira hanze nanjye nsesengura ngendeye ku byo nabonye impamvu ni iyi tuzi neza ko uwitwa Chita niwe watangaje nyakuri yuko hari umwana w'inzahuke ari nawe Keza wagize umugisha agatsindira kuzajya kwiga hanze y'u Rwanda ibyo bintu se abitsindi awutsindira buretse unyumve yabivugiye mu rusengero rwa Nyarugenge ADPR dusezera nyakwigendera rero kuba uyu munsi abo mu nzahuke bahindukira bakaza
kuvuga ko Keza ari igisambo yakoresheje iryo zina. Ako kanya direct cyongeye kubisesengura nkabireba. Nitambona ko abasangiye ubusa bitana ibisambo. Ariko najwi wigeze wumva ryo kwa ry'umuntu waturutse kwa mapaste yaravuga ko Keza ari igisambo aho nanone wabo babeshye kuko ahubwo bavuze ko abahungu babiri witwa Jacques no witwa Fabien abo bose narabakiriye nibo baje gushyira hanze ikinyoma cya Keza ye bayitumuka munajya gushacinga mujya gushaka video nyakwigendera pastor yasize avuze acyaha Keza nabwo ari ukuyishaka yasohotse uwo mwanya ndabizi none igituma ndi buze kuvuga ntago umubyeyi nyawe witwa ko Alice kumucyahira mu rugo byari bihagije ariko utaje kumucyahira ku mbuga nkoranyambaga ni ibigaragaza ko nubundi yaba Keza sindi bureke kumwita igisambo kuko yemeye gukorana n'ibisambo akemera ko ibisambo bikoresha izina rye kugira ngo bibone uko byiba ba diaspora twebwe tu mu byukuri ari iyo umuntu akora amakuru yahawe yaherewe akantu bitandukanye n'ukora amakuru ntacyo yaherewe adafite ahabugamiye kuko amakuru dufite nuko abari abana bari hariya kwa pastor cyangwa bari kwa Asia by'ukuri bigaragara ko ari ibikorwa by'urukundo ariko amakuru ahari yibivugwa nibivugwa ko Keza yananiwe kwihanganira kurya umuceri utagira imboga no kurya akawunga katagira imboga kandi afite amakuru yuko hari amafaranga hari abantu bamutera inkunga mu izina rye uranyumva neza none si byo bintu umwanzuro wo kuhahaguruka arigendera ayo niyo makuru dufite y'ibivugwa kandi bivugwa kuri iyi mihanda bisesengurwa bitewe n'ibiri kugenda bitreninga Imana ishimwe ko nawe ufite YouTube channel umunyamakuru yego none se hari amakuru ari kuvugwa ko uriya mugore witwa umubyeyi Charlotte yego uriya wafashije Keza muri ibyo bintu by'ibinyoma ntago muzi ngewe biravugwa ko rero yaba hari amafaranga ari kugenda habantu bakora ibiganiro bisebye uriya muryango kugira ngo agaragaze ko ibyo yararimo ari ukuri kugira ngo yidefende ko kiriya kinyoma cyatahuwe cyo kujya kwiga hanze cyari igihuha noneho agashaka kwidefenda kugira ngo biriya bintu bihabwa agaciro ko byari byahubwo ko ikosa ryari rifitwe no mu nzahuke ko ari bo babarirukanye Keza ibyo bintu urabivuga wiki kandi ko noneho mfite ibihamya mfite na screen shoot uriya mugore anyandikira Chacha na TV wabarigizeweza wakura muganga gakondo nyawe wijya kure nkuzana igisubizo kirambye hano tuvura amarozi y'ubwoko bwose tugaruza ibyibwe utanga umuti uvura inyatsi dufite umuti uzana igikundiro umuti wirukana ibisambo ndetse tuvura n'amahumane si ibyo gusa kandi duhumanura ibibanza dutanga ubutunzi dutanga viza tuvura igifu tuvura impyiko dutanga umuti wo guca imyeyo ndetse dufasha abagore n'abakobwa bakunze kubura cyangwa se babuze imihango dutanga uruheriko dufite umuti wo kweza umurima turatsirika ikindi kandi mu gihe wibwe si ngombwa gusiragira iyo tubikoze naho waba uri hose hano tubafitiye umuti mwiza cyane ku bakobwa cyangwa abadamu bacikanwe no guca imyeyo turabafasha dufite n'umuti w'amavangingo bigendana mugabo akishima ubuzima bugakomeza mukenjoyinga neza cyane yuko urugo rw'umugore n'umugabo bubakirwa mu buriri kugisha mugabo ikimwandikira kuri WhatsApp kuri iyi nimero 0798 872 423 uzongere guhangayika ufite iyi nimero yes
turabasuhuje kandi tubahaye ikaze yemwe aho muri mwese mwebwe mwahisemo gukurikira Cacana TV mukavuga muti niho hantu honyine tugomba gukura amakuru yizewe ibiganiro byizewe ndetse n'ibiganiro binyura umutima hano muri kumbona nahinduye Luke sinzwenda niba muri kubona nsa neza ariko nagiye muri salo utuntu baratunkorera nyine ndavuga ntireka nanjye nse neza niba ndi gusa neza simbizi muri byandike muri comment cyangwa niba ari bya bindi byo kugira byo kunuka nabyo ntari bi ariko uyu munsi ntabwo ndi bwibande ku bintu byinshi gusa iki kiganiro ngikoze bitunguranye nta nubwo nari nateguye kugikora ariko hari ibyo nazindutse mbona mu byukuri ntabwo ari ngombwa ko mbiceceka mu byukuri kuki abantu bateye gutya kuko kuki abantu bateye gutya nge ni ibintu narebye birambabaza ndavuga nti kubera iki mama pasteli bashobora gukomeza kumugenda kubera iki bingibi kubera iki abantu batangiye bavuga ko bamuvugira neza saha ingiyi ariho abantu barimo bamwataka bazana n'abantu bo kumubabaza bamubabaza reka uyu mbanze nsuhuze abantu bankurikira bumva ikinyarwanda baba bari mu mande zose z'igihugu ndetse n'abari hanze y'igihugu ariko bumva ururimi tuba turimo tuvuga mbanze mbasuhuze ndasuhuza babantu ndekuri ikiganiro bagahita abantu ba mbere bagateraho comment bakavuga bati uyu mwana Cacana turamukunda reka tumuhereze igitekerezo cyangwa inyunganizi aha ngaha harimo wa mahoro garase Lolita Imena Fati Konje amata meza witwa Karine isunda bahera he kwa muri benshi ariko ani witwa The Heaven hari ewe ndi kubibagirwa ariko munyihanganire ntabwo na Boringo sinamwibagirwa we mbonye ni benshi ariko reka ne kubatera ishyari ahubwo mvuge ngo mwese ahantu muri ndabasuhuje uyu munsi sindutse ndeba mbona umuntu akoze ikiganiro cyambabaje mu byukuri bituma ntashobora kubiceceka ndavuga nti ibi bintu yewe namuhamagaye ndamubaza ibi ni ibiki mwakoze gusa ntago yabaje kunsubiza neza ariko reka mbashe kumuhamagara abantu batangiye bavuga ngo mama pasteli ngo yashinze akabari ibintu mbega nk'ibyo nyine bigize biteye agahinda kuvuga ku mukozi w'Imana nk'uwo ngiye rero iyo numvise umuntu avuga ku mukozi w'Imana birambabaza cyane reka none hatuye mu kiganiro mbanze mpamagare umuntu witwa Ezekiel akomeje kugenda kuri Sabe agenda no kwicita amuzana mu bintu by'ubugoryi ntamenya nyine kandi ibi bintu batakakwiye kuba babirimo kuko nta n'uruhare ibi bintu babifitemo hanyuma ndavuga nti reka nge noneho nihamagarire Ezekiel mubaze ibi bintu ari kubikura he umuntu wamutumye ninde reka ndebe mbanze wenda muhamagara wenda ibindi bintu nshaka kubabwiraho kuri icyo kintu reka nze kuyibabwiraho nyuma hanyuma namwe mumaze kubyiyumvira pe nukuri birambabaza ngiye kubona umuntu arengana ntabwo ari ibintu ngiye mba nahita mvuga ngo ndi gutuza gutyo gusa ngo mbirekeraho ngaho sinzi wenda niba ari bumfata ariko namfata ndamuvugisha numve naho ubundi mu byukuri bagira gutya bakavuga bati ndabona atanyitabye bakikora bagakora ibiganiro bagahamagara abantu mbega bakura ibintu mu byukuri byambabaje wenda ku ruhande rwabo niko babyumva nanone sinabarenganya ariko umuntu nanone abafite ukundi kuntu yabona n'ibindi bintu wenda byinshi ndaza kwimwibariza nanyitaba ndaza kwimwibariza nubwo ari gutinda kunyitaba ariko ashobora kunyitaba naho undi mujya ataranyitaba wenda reka tube tuniganirira ubundi bantu banjye mwari muraho natangiye mbasuhuza
ndabizi mwe muri bunsubirize muri comment mumbwira ati tware turaho cyangwa se mumbwire namakuru yanyu ariko tukiraho ngaho mbere yuko ize kera mfata reka mbanze ngaruke aha ngaha mafite video y'umugore ngenda ubu ngubu uyu munsi ntamiyaga ndaza no kuyibashyiriramo ndanayibereka mafite video y'umugore witwa Charlotte umubyeyi Charlotte uyu mubyeyi ni wa wundi wafashije Keza gukora guhimba icyo bita ikinyoma cyo kugira ngo bahimbe kiriya kinyoma hakaba hari namakuru ari kuvugwa ko uriya Charlotte yaba hari amafaranga ari kugenda ahereza abanyamakuru bamwe na bamwe bikundira umugayo abaha amafaranga kugira ngo bakomeze bavugire Keza mu makosa yakoze banavuge ibisebya mama pasteli kugira ngo byumvikanishe ko kuba Keza yaravuye hariya hantu byari ukwibohora ingoyi y'igitugu ibyo rero ni ibintu biba bikomeje kumvikana kuri iyi mihanda ngiye nka byumva nkicecekera uriya mubyeyi rero witwa umubyeyi Charlotte ni wa muntu ushobora gufata imeri nk'esheshatu akajya nko mu kiganiro wakoze akandika ibintu yirengera agusenya yerekana ko ibintu buri kuvuga biba atari byo ibingibi nabivumbuye aho nabashije kuba yavumbura imeri ze eshatu arangije abona nana muvumbuye aranambwira atari kubundi urambaza iki ko amafaranga ari njye uri kuyarya wowe ugatahira kuvuga gusa ko amafaranga nyine niba narayariye abantu ko nayariye nyine abantu bari bayatanze wowe uri gushya warura iki nge nabwo ndi gushya sindi no kwarura ahubwo icyo mba ngambire ni ukugira ngo duce abantu babashaka gusenya abandi Ezekiyeli ashobora kuba yaketse ibintu nshaka kumubaza yanga kunyitaba ariko ari bunyitabe uko byagenda kose cyangwa se wenda natananyitaba ndakomeza nkore ngi ibintu ko nabibonye ariko murabizi ko ngiyewe nikundira kuba nashyira ukuri hanze sinjya mbona ibintu bishaka kurenganya umuntu cyangwa ngo bigire gute mbyihanganire Ezekiyeli ni umwe mu bantu ba mbere bakiriye ikiganiro cya Viva muri umuntu wa Pastor Théogène arangije aragisiba ngo nuko ari kubona ko ngo mama pasteri ngo baba bari kugira ngo bamusenye cyangwa se ngo basenye uwitwa cyangwa se ngo basenye uwitwa Pastor Théogène abonye rero ngo icyo kiganiro kizasenya yanga kukimuha aragisiba kugira ngo agire gute yagaragazaga ko akunze uriya muryango nibyo koko ubwo arawukunze ariko se niba koko yarawukunze yarawukundaga koko by'ukuri byari ngombwa ko akomeza kuzana biriya biganiro ari kuzana niba koko yaramukundaga cyangwa nyuma yaho nk'uko natangiye mbivuga haba hari akantu nawe yaba yaramenewemo kugira ngo akomeze yatake byumvikane ko wenda Keza kuba yarakoze biriya bintu yaba yari ari kwirengera ibyo ni ibibazo turi buze kuza tukabivugaho ibyo ni ibibazo turi bugereho tukabisesengura tukareba tukamenya ikibyihisha inyuma impamvu Ezekiyeli mu kanwa ke hari guhoramo cita na Sabe ndetse na ma pasteli na Keza ariko bikaba ari ibintu bivuga kuri kote abandi bantu bavuga bitandukanye n'uko babyumva ndabonanye allo wi oui. Muraho umuhanuzi Ezekiyeli muraho neza aha tuguhamagaye ni kuri Cacana TV
nje nago njya nkora bya bintu ngo byo kuri coding abantu batabizi aha ngaha ubwo se ngiye nkwakire kuri kiranuka ricyo bya bitwaye okay ntari bi nawe wayise uvuga uti reka ubwo nawe nguhamagaye uri mu kiganiro anje nago mamagaye ndi mu kiganiro ariko ushobora kuba ibyo uri buze kumbaza nshobora gusanga nanjye naza kubikoresha okay ni byiza cyane ubwo nshyizeho record ubwo uyize nawe undi coding nshyizeho record yo mpamvu mbigusobanuriye okay urakoze cyane nanjye mpamvu ngusobanuriye nuko nashyizeho record kugira ngo ejo utazavuga ngo nkuri codinga mu buryo butemewe n'amategeko ntabikubwiye oya kuba ndo umunyamakuru ibyo byo wande codinga ukanshyiraho ibyo sinakwirirwa mbizana bakuba nakwitabye gusa mwari muraho se turashima imana yaremye isi n'ijuru amen iyo mushima imana biranshimisha kubera ko imana niyo mugenga wa byose yego none sezeke waruraho cyano kurinda aho yunza kuba ntaraho subwo ngubwo ntibabashyinguyera oya ntago kuburaho uyu taraho uburahandi ntago ari cyo bivuze aba abantu rero bumva ko ngo iyo uvuze ngo muraho baba bagira ngo wowe ngo wapfuye oya ahubwo kukubaza ngo uraho ni kugira ngo menye ko aho ngaho nyina ari huri atari ha atari ahandi cyangwa ari hano arumaze iminsi waracecetse ne dari ni hugiyeho nye yiturije ariko ikiganiro nabonye mwakoze mu gitondo mwakoze icyo nakibonye mu gitondo nicyo cyatumye nongera kuvuga none sezeke singushinja ibintu wenda byo kuba wavuga nabi umuryango wa Pastor Théogène ariko nanone icyo cyaha sinakigukuraho cyane ko nta nakigushinja none sezeke uvuga nabi mu buhe buryo nyine uri umwe mu bantu bakoze ikiganiro bwa mbere bavuga ko bashyigikiye umuryango wa Pastor Théogène witahiye ndetse umuntu witwa Viva murumuna wa Pastor Théogène aguye ikiganiro uranagisiba kugira ngo utangiza izina rya Pastor Théogène cyangwa se bidasebya n'umuryango wasigaye w'inzahuke muri rusange yego none se ko muri iyi minsi mbona byahindutse ubona biri guterwa n'iki bikaba ukabona we byarahinduwe n'iki kuko ntago nsi ubu icyo ushatse kumbaza kuko yaba njyewe natangiye mvugira no muryango na n'ubu uracyawuvugira utangira ukora ibikorwa bimeze nki bise ko ari byo kurwanya niko babyise ariko siko byari byitwa kuko burya ibyo nkora ubu bari kubyita ko ari byo kurwanya umuryango ariko ukuza ukuri buri wese avuga ukuri akora ikigano bitewe n'amakuru afite ibiri kuvugwa kuri uwo muryango akuri ya muryango wa pasteri ari njyewe wigeze ukuramo uwitwa Keza ngo ajye hirya y'umuryango none ngo mbarije utuma Jacques ntume Fabien aze kuvuga ko Keza ari igisambo ya ndetse yakoresheje izina ry'inzahuke kugira ngo yiba ba diaspora ntabwo ari njye watumye bariya uriya ngo niba ubwabo baje kwishyira hanze nanjye nsesengura ngendeye ku byo nabonye impamvu ni iyi tuzi neza ko uwitwa Chita niwe watangaje nyakuri yuko hari umwana w'inzahuke ari nawe Keza wagize umugisha agatsindira kuzajya kwiga hanze y'u Rwanda ibyo bintu se abitsindi awutsindira buretse unyumve yabivugiye mu rusengero rwa Nyarugenge ADPR dusezera nyakwigendera rero kuba uyu munsi abo mu nzahuke bahindukira bakaza kuvuga ko Keza ari igisambo yakoresheje iryo zina ako kanya direct cyongeye kubisesengura nkabireba mpita mbona ko abasangiye ubusa bitana ibisambo
ariko nta ajwi wigeze wumva ryo kwa ry'umuntu waturutse kwa mapastera avuga ko keza ari igisambo aho nanone wabo babeshye kuko ahubwo bavuze ko abahungu babiri witwa Jacques no witwa Fabien abo bose narabakiriye nibo baje gushyira hanze ikinyoma cyakeze yee mukitamu najya gushakinga mujya gushaka video nyakwigendera pasteur yasize avuze acyaha keza nabwo ari ukuyishaka yasohotse uwo mwanya ndabizi none igituma ndibuze kuvuga ntago umubyeyi nyawe witwa ko ari se kumucyahira mu rugo byari bihagije ariko utaje kumucyahira ku mbuga nkoranyambaga nibigaragaza ko nubundi yaba keza sindi bureke kumwita igisambo kuko yemeye gukorana n'ibisambo akemera ko ibisambo bikoresha izina rye kugira ngo bibone uko byiba ba diaspora twebwe tu byukuri ari iyo umuntu akora amakuru yahawe yaherewa kantu bitandukanye n'ukora amakuru ntacyo yaherewe adafite ahabugamiye kuko amakuru dufite nuko abari abana bari hariya kwa pasteur cyangwa bari kwa Asia by'ukuri bigaragara ko ari ibikorwa by'urukundo ariko amakuru ahari yibivugwa nibivuga ko keza yananiwe kwihanganira kurya umuceri utagira imboga no kurya kawunga katagira imboga kandi afite amakuru yuko hari amafaranga hari abantu bamutera inkunga mu izina rye uranyumva neza none si byo bintu umwanzuro wo kuhaguruka arigendera ayo niyo makuru dufite y'ibivugwa kandi bivuga kuri iyi mihanda bisesengurwa bitewe n'ibiri kugenda bitraininga Imana ishimwe ko nawe ufite YouTube channel umunyamakuru yego none se hari amakuru ari kuvugwa ko uriya mugore witwa umubyeyi Charlotte yego uriya wafashije keza muri ibyo bintu by'ibinyoma ntago muzi ngewe biravugwa ko rero yaba hari amafaranga ari kugenda habantu bakora ibiganiro bisebye uriya muryango kugira ngo agaragaze ko ibyo yararimo ari ukuri kugira ngo yidefende ko kiriya kinyoma cyatahuwe cyo kujya kwiga hanze cyari igihuha noneho agashaka kwidefenda kugira ngo biriya bintu bihabwa agaciro ko byari byahubwo ko ikosa ryari rifitwe no mu nzahuke ko ari bo babarirukanye keza ibyo bintu urabivuga wiki kandi ko noneho mfite ibihamya mfite na screen shoot uriya mugore anyandikira uriya mugore Charlotte yaranyandikiye nyuma yo kuntuka yaranyandikiye arambwira ati ariko cacana wagowe kw'amafaranga ari ngiye uri kuyarya ngira ngo abantu basuye n'ikiganiro nakoze cyanyuze kuri DC TV Rwanda kinyura no kuri cacana TV icyo kiganiro munsi yawe kiravuga harimo comment ya Charlotte umubyeyi ivuga iti ariko muri gushya mwaruri iki kwa amafaranga nyine ari ngiye uri kuyarya ko ari ngiye nyine wayatubuye kandi ko ntateze kuyabagarurira muri gushya mwaruri iki ko ntazanabahaho atahubwo mpiningira link ya YouTube y'umugore w'umuteka mutwe abantu banamenye uwo muteka mutwe wabaye amafaranga arindi iyo comment byananiye kugira gute kuyihanganira ndayisubiza n'ubwo ati mubyeyi mwiza zana iyo link yawe tuyipining ariko nago arayimpa akoresha n'izindi meri zigera nko kuri eshanu zitandukanye zivati keza ibyo mukora byose muri kumwanga ariko Imana nabwe imwanga ahubwo ni mumuhe ubufasha yigiye kwiga na ibyo bindi muri kuvuga n'amagambo arongera koresha indi meri
ibyo byose uvuga ndabyumva ariko se uwo mubyeshari uti nge ntawe nzi nta nubwo muvugira kuko nge yonje kuvuga ibintu simvuga ibintu natumwe n'umuntu mvuga ibitekerezo byanje kandi nkabivuga uko mbyumva njewe nkimara kumva amakuru y'ibivuzwe yuko keza yaturika nahise direct nirukankira kureba ibyavuzwe mu rusengero no kureba ibyakurikiyeho nyuma pasteri amaze gushyingurwa keza akora ibiganiro njya kureba ibyavuzwe ko yarwaye yarozwe urugendo rwo kujya Canada ruhagaritswe ibyo byose njye mbikusanyije nza gusanga keza yatengushye nzahuke urakoze amaze kuzitenguha nyumva neza yazitengushye kubw'ubufasha bw'amafaranga n'uburyo keza aratangiye kwishakira amafaranga ku giti cye bitari mu izina ry'inzahuke wacyumvise hanyuma inzahuke zirabata ubwo utangiye gukora ibi reka natwe umuceri tuwumenemo isosi bamwita igisambo ibi bintu ndongera mbisuzumira kuri Diane wavuzwe yuko afite umwana wa pasteur yari ari fieri anavuga yuko yemera ko hapimishwa DNA zaba z'umwana DNA zikaba arizo zemeza ko umwana ari wa pasteur cyangwa atari wa pasteur amafaranga yashowe n'imbaraga zakoreshejwe bazimya uriya mubyeyi twese turabizi rero inzahuke muzigira inama ushaka kuvuga ko tukiraho ngaho ushaka kuvuga ko Diane kuba ibyo bintu byaratuje haba harimo amafaranga yamenwemo hashowe amafaranga ntabwo ari ikinyoma nase wowe na nubu ndavuga ibinyoma na nubu uri guhamya ko uriya mwana wa Diane nako urahamya ko Diane afitanye umwana na Pastor Théogène byukuri none se ko mutapimwe mudashaka kubihamya ko mutapimishe DNA ngo zibarizo zibyerekana none se bari gupima DNA z'umwana udahari ko yanze kumwerekana kubizi neza ko twakoze n'umunsi dupanga ko bavuze ko ari bamwe mwitsinda ry'abanyamakuru batamiye ko natwe twese twahamagawe ngo bayaduhe ariko twebwe ko tutajya tuboga amashaha wa mugabo we Ezeke ubuse sabe na kitabahamagara ko nabahamagara Claude saba akabwira Claude ngo nuramukupfuye abantu bazakwibukira ku magambo hanyuma Claude nawe akabaza ngo none se nawe nupfa bazakwibukire kuri ndimbati wa Ferdaus wafungishije bashaka kugira ubwumvikane bw'uburyo izo nkuru tugomba kuzikavaringa nta mpamvu yo gusebya umubyeyi twebwe inkuru dukora dufite ubutano butoya buretse gato yatukiraho hari umuntu waba waraguhamagaye ngo aguhe amafaranga kugira ngo uceceke ibintu by'inzahuke uzivugire ibyo bintu koko hari umuntu waguhamagaye abantu myihongo tubonane tuganiye none se amafaranga yahawe uwitwa Camarade ngo naze avuge ko Apotre Yongo yatanze ibihumbi 50 ubu mwagiye muri MTN mujya kureba ko hari ibihumbi 50 byavuye kuri konte ya Yongo bijya ku ya Diane musanga birahari nuko nyine Diane nta mafaranga yahawe na Yongo none se cacana kuko niyo message bavuga berekanye Yongo yerekanye message ya 5 yamuhaye byitiki ariko Diane ntiyigeze yerekana message y'50 yaba yarahawe na Potre Yongo ariko yahatiwe kandi yarabivuze ni Camarade wabikoze binavugwa na Camarade se nyuma Camarade aza no gusaba imbabazi aza gusaba imbabazi yasabaga iziki ko yarazi ko yavuga gukuri nje byari ibinyoma nyine ari kuta yitumye niwe rero ubu tuvugana ndi umuntu ugendera mu kuri reka tubiraho utarancika gato utaza no kunyibagiza ko kantu abantu baguhamagaye ngo mugende muganire abo bantu se koko wabavuga cyangwa nibanga
none se ndabavuga kibyo bashaka ko twumvikana tutabyumvikanye none se ko tabimpatiraga Ezeke urukiko rwenda kubikurikirana Ezeke uri umuhanuzi uri kumva umuhanuzi nyine wahanuriye yago nyuma bimubaho nago wabonye Fabien ko namuhaye ikiganiro kuri kirano kase cece ka rero umva nyine dukomeze none se ndeka nkubaze niba umuntu yakubwiye ngo ashaka ko muganira gute wewe wayise utekereza ko ari amafaranga ashaka kugwayo kugira ngo uceceke ibintu by'inzawuke kandi ibyo biganiro wivugiye yuko bitabaye akwandikira ko wewe wayise ukeka ko nawe ashaka kugwa akantu kugira ngo uvugire keza inde unyandikira uwo Shariroti wavugaga wewe ko wayise ubikeka kuki wewe utakeka umuntu uri kukwandikira ntago nge nabiketse nigeze nkubwira ko nabiketse yambwiye umva yaranditse aravuga ngo wowe cacana wagowe uvuga ibintu nta ni uri gushya waruri iki ko amafaranga ari ngiye uri kuyarya cacana nkuzi nk'umuntu uvuga ukuri cyane kandi utagendera ku maranga mutima urabizi rwose nabandi barabizi ubu ntubora kwibaza ikiri kuguhindukirira kuko ngiyewe impamvu ya mbere ikiganiro cya Viva ntagishyizeho narabisabwe nanabisabwe nanarebye na situation z'ibyo bihe turimo sanga si ngombwa nk'umuntu ufite ubumuntu kugisohora ariko uyu muryango muhagara wo mukerekana kutabeshyeye keza umuryango watinyutse ukihakana Viva ubavukamo bafitanye amaraso ugahakana Viva kuba we abeshyera keza murumva ari akantu ari ikintu gikomeye atari akantu koroshye kuri we ese keza nako Viva bigeze bamwihakana ntega amatwi wowe niwe wakoze izo nkuru ujya no gusha ese wowe wagiye gushaka nyina wabo ushaka abavandimwe bo kwa Viva umanuka ibutare ari uko batamwihakanye njyewe uzi impamvu nagiye yose ayo yari amakuru ya Viva yampaye urakoze reka ndavuga ni buretse aho tubanze naho tuhakemure tukaje utuma ahantu hari igisebe tuwazige tutahapfutse sobyo niba bakuntumyeho oya kampereze hakirikana nange ngeho ariko bane kuki muri gukunda mukuru tukuri koko Ezeke kampe nange ngeho ariko nanavuge nari uzu kuntu cyaka kibakisha umuntu mwana erega ntabwo cyaka gikizwa namaruswa sibyo kandi buhara abayarya ubwo wasinwe ariko nawe wasanga waratamiye kuko ntabwo ndi kugushira amakenga kuko Ezeke akeza karaseka nakabika gasekwa sibyo umuvuduko wari ufite nta ruswa yo kwa Pacha Theogene nariye nuko ngenda mukuri ukuri rero waje gusanga keza ari igisambo keza nkurikije operation nakoze nakurikiye na operation yakozwe nkurikira ama voice note bapanze ari nijoro saa 8 n'uri ya mugore bakuraho yahabwa nande yari kosubu koko none se ikibazo ayo ma voice note byanga bikunda namba ma voice ari muri telefone ya keza akaba no muyiwo mugore nekoye mwebwe abanyamakuru yaje kubageraho ate aturutse kwande n'uyahawe nabandi reka nguhurugero sibyo ndimbati aryamana na Fridaus yego hari umuntu wari uhari kuki tubizi impamvu mubizi nuko uwo bambaranye ubusa niwe waje kubishyira ku karubanda none iriya groupe y'aba diaspora yagize yashinzwe ya WhatsApp ko amajwi harimo nabantu ngewe iyo groupe ya WhatsApp ntayo nzi nje ndayizi rero kuko sinigeze nanayibaho nje rero ndayizi reka ngusobanurire ibyayo wayibayeho se ni ngombwa se ngo nyibeho nyine ndashaka impamvu ntituzatuvuga ibintu tujye tuvuga ibintu dore impamvu rero nyizi dore impamvu nyizi cyangwa ni umuntu wari uyirimo wagwaye amakuru urakoze cyane wa mugani urabyeretswe niba ubuhanuzi bwawe bugifite amavuta simbizi ari ubogamiye ku nzahuke cyangwa nubogamiye kuri keza ntabwo uwo muntu ntabwo abogamye ahubwo
Hari abantu ugamye kukije watarangeraho. None se amerezo kuri kandi ngaragaza yuko nuko utagushatse uko kuri banza wumve. Gusa nimero yanjye mba nayihishe mba ndi kuri kiranuka TV nimero yanjye bigaragara iyo mvuze ibintu bihabanye. Ntabwo ite kuko ikinyoma kizatsinda kuri. Reka nkubwire rereze cye. Kubera iki inkuru zose zije kuri uyu muryango zose zihindurwa ikinyoma no gushinyagura uyu muryango ni iyihe mpamvu uzi impamvu se nuyinsubiza nabi nge ndayikwibwirira uzi impamvu se nuko igiti kirimo imbuto ari cyo giterwamo amabuye bashaka kuzihanura ngo birireho. Ntabwo baba banateyemo amabuye ku bw'urwango aho wabagira ngo banirireho cyane ko hari n'umuturanyi ushobora kutishimira icyo giti kubera ko kiguha imbuto we akanagiteramo amabuye imbuto zikiri imiteja atanazirya hanyuma se icyo giti bari guteramo amabuye umubyeyi witwa Dominic iki giti yakiboneyeho inzu igitumye agaruka kugiteramo amabuye ni ikihe cyangwa nuko none se Domina nawe ibyo birimo bari barangizanyije barangizanya gute Domina se ntago wabonye yuko akora ikiganiro avuga ko hanyuma yo kubona inzu yicishijwe inzara none se nzahuke nigaruka ikagaragaza yuko ifasha abantu ariko banza wumve umuntu inzu ukamuha inzu ubwo nuko ngo nibyo kurya biba birangiye reka nkubwire zeke aha hantu harimo kudashima harimo mururumba n'indambi y'ubuturi uwo muntu uwo umuntu akuhaye inzu ubanza wumve ibaza kugeraho ugurisha ibaza kugeraho ugurisha matera kugira ngo urye none se reka nkubwire zeke umubyeyi wagusezeranyije kuzajya kumenyera buri kimwe mu gihe ubuzima bwawe butaratungana rirasezerano ryo kumumenyera buri kimwe ryanditse Hezekiya banza wumve aha reka mbanze reka tubanze kumvikane byose kugira ngo Domina yicishwe inzara unkoze mu bwonko ibikorwa byo kujya gushyira abantu baba ku mihanda ibiryo twitwaje amateleviziyo twabihagarika Domina karya akarya se umuntu bahaye inzu bakamuha inka banza wumve none se wahawe ibyo byose ntakeneye kurya ese we ni ikimuga kuki aje avuga ko mama pasteri ya mwanzuru nuka kuki ibyo aje abivuga nyine ni kwa kudashima oya ntabwo ari ni kwa kunda umutindi umukiza aya ngo ni ikimwira kaki ngo umutindi umuvura ijisho akari gukanurira oya ntabwo ari uko njye mbifata none se reka nkubaze niba wabonye ubushobozi bwo guha umuntu inzu ukaba ukigaragaza ko ufite ubushobozi bwo kugirira neza abantu none se abantu ko ari abana banza wumve ni abana baba ku mihanda ubundi nzahuke ni ugufasha abakecuru banza ababa ku mihanda buriya tugiye muri ruriya rugo abariyo bose tukabasuzuma bose harimo abasaza ba Asia harimo babyara biwe bose nabo ku babyara ba Asia nabo ku muhanda none se kuba babyara ba Asia kuba baza bakaba bari kumwe na mushiki wabo mu gihe yagize ibibazo bakaba bamuhumuriza urumva ari ikoseze cye reka nkubaze reka amatwi ubu wowe buretse Asia yaguriye papa we na nyina sibyo ubu ngubu yayiguriye abana bo muhanda inkunga zaje arizo gufasha abana bo muhanda ntago zaje arizo gufasha umuryango wa Asia ubu amafaranga yaguzemo ibeni imena amabuye kaya ari amakuru y'ibiba bivugwa kandi bigira amafaranga yaguzwemo ivuriro amafaranga yaguzwemo akabari ibyo byose ni ibyo gufasha abana bo mu muhanda ariko se Ezekiyeli kankubaze nanone mama pasiteri iyo wifashe ukamushinja akabari umumama pasiteri atunga akabari ko namwe mugiye kuzatera nibuye ku karere ubundi se umuntu yariteye ku karere ntirihafate bitwaye iki iryo ibuye rero ntabwo rirahafata kuko ntibyavuzwe na Gerard wakozwe mu jisho n'imipango ya Sabe na Junior bamuhamagara bakamubwira ati dufite inkuru yawe kandi inkuru iragushyira hasi urishyura cyangwa tuyisohore
Gerard kubera ubwo bugome n'ibiki bigahita bituma asubira inyuma akajya kwikorera iperereza n'utuntu twose. None se yakoraga iryo perereza ashinzwe iki umuntu niba ari umupasiteri yaretse ibintu by'ubugambo akajya kubwiriza abantu? Yarikoraga ashinzwe icyo nawe ushinzwe. Gerard se kwa tumuzi nk'umuntu si Pastor Gerard? Umuntu ni Bishop General. Umuntu ngaho nyumvira umubishop naye se umubishop n'umunyamakuru ni ibintu bimwe nyine reka nkubaze. Ubu ni dufata bishop kubera ubahanuza hano le preside agahinduka umunyakinyoma. Umuhindura umunyakinyoma akaba ari we headinze ikinyoma cyo gushorera keza ngazajya muri Canada kandi atazajya ari kugira ngo bane amafaranga. Abana bamuhinduye ikinyoma bari kubaho kubera cya kinyoma kandi ni ibintu tuzi. Urumva areko mana twagiye tureka kwirirwa tujya mu bintu byinshi ahubwo azake wavugaga ibintu ngo byo gutamira no gutapfuna. Ndumva waratapfunye amafaranga ya Charlotte. Charlotte ntabwo arayampa. None n'ubu ngubu tuvugana uramutuje naguhereza telefone yanjye. Ni singombwa nakubwana kirasacingamo Charlotte. Charlotte simuzi nuko mwumva mu mwamamaza. Ubundi uwo muntu mwamamaza witwa Charlotte ninde? Umva kwiyobageza di. Ni muntu cy'ubundi ashinzwe. Umva ye. Reka ubwire ko mushinja abantu kuba barariye amafaranga ya Charlotte. Mwebwe ko mwatamiye ayinzahuke. Bande bayatamiye Ezekiel bande? Abushinja kurya amafaranga ya Charlotte. Barabishinja. Urumva hari abashinjwa kurya amafaranga ya Charlotte. Aba bashinja ibyo ni abari yayinzahuke. Noneho reka tubasaba akantuka. Abo bari yayinzahuke bambwire. Inzahuke nimuduhe tuvuguruze inkuru. Nuko namwe mwazivugurusha. Kuko nimwe mwagiye gufata inkuru ya Diane. Kandi muyifata mugaragaza yuko ari umwana wa Theogene. Nange uyise unshyira mu nzahuke. None se ni wowe muntu wa mbere wasohoye inkuru y'umwana wa Theogene? Nyuma ni nta nubwo ari njye wa mbere. Noneho ninde? Reba kugira ariya majwi naragusobanuriye, ariya majwi ya Diane ambwira ko yabyaranye na pasiteri na yari kodinze. Mbimusabyeho uburenganzira n'ubwo uriya nazi ikibazo afite mu mutwe we ahindagura ibintu agira indimi ebyiri. Uko yabihindagura kose nabyo simbyemera. Ni uko baba bamuhaye akantu kamara kumugeramo agatangira akajya ahindura. Ariko ifaranga ryo riri mu kazi wangu. Oya banza wumve Diane. Tugarutse kuri Diane, numvaga ntazongera no kumuvugaho, sinzi impamvu ungarura kuri uriya mugore. Sibyo? Diane wamaze gutemera akantu ko kutongera kumuvuga. Ubwo uragira ngo ba bosi bataza ko ati ko watamiye kucyongeye kumugarura. Humura ninge wamuvuze. Umva? Mu byukuri imbere y'Imana na mama wa pasiteri ndabizi ari aranyumva, n'abandi bose baranyumva, na ba Sabe na ba Chita baranyumva. Ntabwo ibi bintu birimo ruswa yo kugira ngo tuvuge bamwe tureke abandi, ahubwo nuko ukuri kujya ahagaragara. None se ukuri ni ukuwe? Ukuri ni uko umutungo w'inzahuke ukoreshwa ibyo utagenewe. Ni biki utagenewe ariko? Ubundi se urinda kuvuga ngo mama pasiteri afite akabari, ukavuga ko afite ngo ibeni yaguze n'ivuriro? Ibyo nanjye nabyumvanye Bishop Gerard kandi bimenyetso arabifite. Ibyo bimenyetso se wabirebyeho n'amaso? Usura iyo beni ureba karite jone, usanga umuntu yanditseho ni Uwanyana Asia, urangije ureba ivuriro. Banza wumve, inda ariko wabarwanyije? Ninde wakubwiye ko nigeze mbarwanya? Ko nagaragaza amakuru yari ahari, nagaragazaga mu nda gasumbwira ngo Zakiyari yarabagamye bamuhaye akantu, nanjye reka mwiture. Warakariye? Nawe warakaguhaye? Nubwo ibintu turi kubiseka. Ariko birababaje kumva abantu bitwa ngo n'ab'Imana bakitwa ngo basengera mu itorero rimwe. Ariko uri uwa Shitani. Nge ndu w'Imana ariko ntago mbyiyita nuko ndiwe. None se kuki wabanje guhonda muryango w'abatari ku muryango wihakana? Uyu munsi ariko ni wowe uri kubaka. Reka rutuge kontenta.
banzu byumve re banje batampaye reka tujye kontereka ariko baguhaye waceceka bampaye na ceceka ariko amazi yarenze urakoze cyane byumvikane ko ibintu uri kuvuga nawe ni ibinyoma ahubwo wishakira indonke ngiro nta ndonke nariye ntanize neze kurya ahubwo ngiye nkurikira ukuri kuri sibyo niko cano yanje ni ihemba ubwo nari bwa burare nyina ariko se niba uhembwa mu binyoma urumva ubugame ubusabe na sabe niwe uri gukora inkuru zitari z'ibinyoma afata Fridausi akamubeshya ngo dukore inkuru izacuruza miliyoni 20 nzaguhamesha no ubwo we ariko sha buko bihindura abanyakuri nibo batarabinyoma erega ibyo ngibyo uvugana none nawe ni ibyo wumvise ntabwo wabibonye none se sabe yemerera Fridausi ubusabe ba keza yafashe umwanya yihamagarira sa nese Fridausi wafashe ndimbata akamubeshyera ibintu urukumva buretse nyumva keza wafashe umwanya gahamagara saba akamubwira ibibazo afitanye no kwa pasteli erega keza impamvu utamwizera wubike ko na pastor Teoje nakiriho keza yakomeje kugaragaza ibintu by'ubutiriganya yirwaza ibicuri n'amadayimoni yigira n'ikiragi ibyo mukubitisha bya pastor Teoje nakiriho mwaretse ubundi ukuri kukajya hagaragara ubuko yahamagaye saba akamubwira ati sabe rero mfite ibibazo binibi ndimo ndarya kawunga n'ibiki byose ntago ndyo uko numva mbyifuza gira icyo ukora uganira mu mapaseri ibintu bijye mu buryo nese ahubwo uzibeshya uzajya kuri YouTube channel n'icyo wabonaga uzahita ukibura ubwo sabe noneho niwemo niwe utabogama udafite inyungu kuri uriya muryango reka tugaruke kuri uwo keza rero sasa keza avuga ko yari ngo arye ngo umuceri ngo nakawunga ibyo ninde utabirye nge nago mbirya si inkora se si impembwa ibyo se si ibiryo mu bindi we ntago wigeze usabirwa amafaranga yo kujya Canada ariko nge nose nari kujya Canada uramutungisha akawunga konyine n'umuceri byonyine bitagira imboga nese niba ashaka ibintu bya bindi ngo niba ari byashuka we ni niba ari bya bindi by'abashinwa yazategereje akabirya munuza akabirya muri Canada ariko mu Rwanda akarya ibyo nubundi yari gusanzwe arya neza ashaka kurya za chipusi na ashaka kurya za pizza na chipusi na nk'abakobwa b'indaya izina ryo siryo riri gucuruza se ubundi abiriye bya mutwara iki none se yategereje nyine ubyiwe kandi ubundi ari ibyo ari izina rye ryari riri gucuruzwa irihe zina se niwe nzahuke ufite umwana w'inzahuke ugiye kwiga Canada eh muduhe inkunga kugira ngo abone visa abone iki byose abone uko agenda kandi byari wowe wabyivugiraga ari wowe wabyivugiye ari wowe wisabiye inkunga ahubwo kubera icyo atiguriye ibyo birya washaka kurya kuki atiguriye ibyo birya ashaka kurya ngo naramara kubi gura abari wubyirira ko nubundi nkunga ariwe wazesabiraga ba diaspora se sibamo ugende urebe kuri ya GoFundMe usibye ko kuri nimero ye mugahita mubihindura ngo ni igisambo kuko zitari guca kunzahuke none se ko zagomba guca kunzahuke inzahuke se zo zamureze muhagari none zo ziraca kunzahuke inzahuke twari tuzi yamureze ko ari maze kwitambukira wagira ngo ntiyirwaneho nk'umuntu wabaye imbo biturutse yo mu muhanda nasa yigeze mama pasteur yigeze amufata nabi kubyo avuga ati kuva pasteur agiye nsigaye nabi none se ubwo urumva umuntu ugiye kukugabura akawunga n'inuza bitagira imboga mbabarira umfashe neza ako bitagi ariko reka nkubaze Nerega ni biba bivuga kandi na makuru abari nese rurarugoro baruteka inkone byiri kuburyo imboga bazimwima bakamuha kahunga gusa aha sha cyana wajyureka kutabarizwa mu nzaho cyangwa mugabe kiyaba waruhari amakuru nawe wayamenya wajyu yaduha yose ikibazo rero reka nkwere abazirimo batanga amakuru shaho abo mubwira mama pasteli abo bazirimo rero banza wumve sha nimero zacu tuzishyira ku ntuza umva ibiganiro kandi baba bashaka ko tubavugira kugira ngo akarengane kabo gacike izo nzahuke rero uvuga zakubwiye ibyo bintu bose ntago bagiye kwirukanwa bande bagiye kwirukanwa abo bana bose ni bagiye kwirukanwa kubera amakuru batanga ntabwo bazirukanwa rero ibintu mwabishyushyemo ngo inzahuke ngo nibazirukane mwabishyuhamo ngo nabo ba pasiteri ngo jisite bahanura ibintu ntibisohore urikumva aba bahanuzi b'ibinyoma bahanura ibintu nibisohore ahubwo nawe waratomboye kari akantu kayago kuba yararwaye ndakeka ko yari tomboro yawe niyo atarwara wari kumva uhombye urukumbyumva kuko hari ukuntu umuntu njyewe ndi umushabitsi kandi njye ntabwo njya nkorana n'iriya miryango y'ibanga ya Illuminati mhm ejo sinjya nkorana nayo
Deka uzi se wanje inama nagira aba nakugira nabo ba pasteur Jisite. Nakoranye nayo nge nagira n'izina rirenze iryabo bose. Bigenze bite? Uko mfite icyo nzwi ho mfite ibyo ba promotinga Illuminati ya promoting indirimbo zanje zikamenyekana nka bicyamamare mu isi. Ese Illuminati urayizi? Eh? Illuminati urayizi? Mwebwe mwayijoininze murayizi. Eh bande bayijoininze? Wowe nabandi. Amayo makuru se kandi urayafite cyangwa nange nkurege ko uri kunshinja ibinyoma? Ariko kuki akantu ko kurega ubundi muri abana bakubita agashyi mugahita murega? Aze kuki uba uva akora amakosa nturegwe? Icyo nkundira abana. Umwana uramukubita agatagira nayiruka mama. Umva rero nkubwire. Umwana yangomisha. Umva nyine nkubwire zeke. Abantu bakubarira mu idini ya ADPR. Bakubarira mu bantu nyine batangiye baza ari abahanuzi. Ariko bamaze kuri bamaze kuba retired. None se ubukaje bundi nahanuye ku insengero umuntu wese abantu bose bakodesha insengero zigiye gufungwa. Ko nta mana yaguha kuba umushumba ngi inananirwe no kuguha aho ukorera. Ugikujyana mu bukode ni bante yamabuye. Ndeka nago byasohoye hari umuntu ukodesha urusengero ukigize. None se ibyo wabihanuriye ko tutabyumvise. Kurikiranuka TV ryo kurikiraho ibiganiro byaho uzajya umenya amakuru yose. Ubwo wabonye itangazo ryasohotse muri leta uhita ubitangaza bukeye rijya risakara ku mbuga nkoranyambaga ubwo uravuga ngo niwe wabigize. None se ubu ngubu ko nkubwiye ko abana b'inzawuki bagiye kwirukanwa. Ubwo ngubwo nabyo ni itangazo mbonye cyangwa murindire bizasohora. Nago bagiye kwirukanwa rero subiza mwerwe mwisaho mama pasteur ntiyabikora kandi afite umutima ukomeye wo gufasha urukubyo. Niba afite umutima ukomeye wo gufasha nafashe Diane. Diane se mufasha iki? Ni umuntu wanze kuzana umwana ngo bamupime barafata umwana wo mu bitekerezo udahari. Diane ufite umwana w'inzahuke nafashwe. Na mwana Diane afite inzahuke kubera ko yanze kumuzana ngo bamupime. Icya kabiri nibafashe Domina uri gutaka avuga ati mfite inzara. Iyo nzara rero nakura amaboko mu mifuka akore kuba barabonye ahantu yege kumusaya bakamuha n'inzaga imuha agafumbire ako gafumbire n'agahingisha bo n'ibiryo. Ariko wigeze ubona ubundi rugo ruhahira urundi wowe. Nabafasha abana barajya no gufasha abakecuru gute. Ariko se reka mubaze cacana. Eh, uko ugiye none ugiye no kumara mu bwongo. Ibyo bibazo none ho ngiye ubinzanyeho. Nega matwi. Abantu bajyana imitima ikomeye n'ukuri. Ibisore nka biriya bizi gukora ikiyedi. Ibisore nka biriya byakwikorera imizigo hano muri Nyarugenge mu isoko. Ibisore nka biriya byajya kwigira perime bikiga gutwara ibindi bikaba ibimotari. None se nibakora? Abana bo gufashwa. Erega barakora. Bakora iki se biriya bisore nibabyirukane ahubwo bafashe Domina w'umukecuru ugeze mu zabukuru. Umukecuru nasaza yitahire atanduranyije. Uwo mukecuru uri kwanduranya Imana yamukuye mu gisuzuguriro akitahira atanduranyije. Ariko ibaze biriya bisore bingana kuriya bizi gukora igisore kitaburaho kirara nubwo cyaburaho kirara cyakwigira kwirarira. No muntu uza cyaza kikanagusaba n'icumbi bizi gushaka akazi byamenya gushaka ariko ararinda kunsaba icumbi arifite ararinda kunsaba icumbi arifite ko bivugiye ko bafasha mama pasteur niba hari akantu gakeneye gukorwa mu rugo ko batirirwa bareba abandi bantu ko barebo bakikorera ari nacyo bivuga ngo niho umwana bera umugisha niko ubundi kuki wanga abana ese barabirukana baza bazi wawe wewe wabona uburyo bisore batabire kurase eh Uzimambu biriya bisore bitarekurwa na biriya bikumi biri hariya. Ariko se ubundi se kuki ubita ibisore? Nuko ariyo sahane y'inzahuke. Urabihabijura na bikomfurimye? Uwo sahane nyine wese atariyo aba diaspora batera inkunga bande. Imane kubabarire buriya. Eh batera inkunga biriya bisore. None izo nkunga zigakoreshwa ibindi biba byapanzwe harimo kugura amazu meza. Harimo kugira gute ubundi bakabapangira ikitwa kawunga bakarya bakabapangira umuceri bakarya ubundi iterambere ryabo rikarangira ngo ariko waza umuntu urera abantu akaba nta kintu na kimwe ukaba utavuga ati reka bano bantu mbarihira amashuri bige reka bano bantu none se keza nago bamurihiriye
kwakagombye kuvuga ko inzaho kifitiye umumama hari undi mwana nihigeze nakira mbere nawe waho kandi nawe baramurihirira araniga yiga mu ageze mu wa kane uwo nguwo wiga imana imuha umugisha ariko nagera muri segondera ryari menge bazamwita igisambo aho nyumvira ako se umuntu wabatamitse mama pasteur ubundi ninde ko noneho bigiye gufata indi ne umuntu wadutamitse abavuga ko tutavuga kuri we ni oya none se reka nkubwireze ki yego cacana sibyo cawaratamiye pe oya njewe nago njya nkunda inago nta kintu natamiye imana irabizi niba ureka dusoze sinshaka gukomeza dusoze tuve muri ayo matiku kuko nagushaka kwemera makosa ariko icyo nagusabira nuko imana yagusanga sibyo ikosa rihari nuko twavuze ukuri ukuri imana munsabira kunsanga se abansabira ko insanga barayizi batamenya kugira urukundo nago rujya rubanura ku butoni ehe urukundo nago rubara ubyo wazuvuganira domina wahawe inzu n'inka akaba yarabigaye ngo ashaka no kujya none se niba ashaka kurya yagiye kuba nyine mu nzahuke nawe bakamutunga nk'umwana ko inzahuke zibamo abana ariko nubundi domina tumubara nk'inzahuke kuko ni igikorwa yakorewe n'inzahuke nahagore ibyo bimugira inzahuke ahubwo n'umuntu cyangwa izindi nzahuke ziryenga abandi baburare reka nkubwire rero ibi bintu ikintu tubyanzuye niza byose biza ari by'inzahuke mu nyumve neza niba bije ari by'inzahuke inzahuke zose ni zibeho zirye zinyurwe bimaze ubu ngubo akantu mvumbuye none ahura akazi mvumbuye ko ushobora kuba warahawe narahawe iki briefing briefing iki kugira ngo usebye mama pasteur witwaje indashima ngo ni domina oya nagaruko bimeze twebwe turebe ibiri kuri iyi mihanda n'ibiri kuvugwa tukabihagurukiraho mwagiye mushyiramo imyumvire domina domina niba ari kunyumva hinduke ye kumva ibitekerezo byanyu kuko muri kumuroha azikura hashyushye nk'amabyi uri kubyumva iki azikura hashyushye nk'amabyi muri kumwoshya muri kumubwira muri kumubeshya ngo navuge ko nawe ari inzahuke n'ibije by'inzahuke nagomba kubiryaho niba ashaka kubiryaho ntago bazafata umufuka w'umuceri ngo bawupasuremo kabiri ngo gica kimwe bakijyane kwa domina niba ashaka kurya ku by'inzahuke nawe yiyise inzahuke nagenda ajye kuba kwa ma pasteur nawe bayeho nk'abandi bana bamutunge ariko ibyo kuvuga ngo agace ka sarisa kazaza ni kaza bakacemo kabiri bakuremo ikiko bagishyire kwa domina iyo nkono inkone ebyiri ntagwa ni nziza uri kubyumva muvandi eh niba mu minsi itambutse tujya gushyira indabo kumva ya nyakwigendera niba twatuye mu rugo hari abantu bahasigaye bagateka bakazanira abantu ibyo kurya hariya nyabugogo kuri kuvuga gakeya wiye ku telefone ikubwira nti niba eh twaragiye gushyira imva gushyira indabo kumva ya nyakwigendera tukavayo ibiryo byahiye bakabizanira abantu hano nyabugogo ari ku kiraro cy'abasirikare ubwo kuba bagabanya ku mufuka w'umuceri bagaha domina baturanye nibyo byaba ikibazo kandi tubona umwanya wo guteka ibyo kurya tuzanira abantu nyabugogo ari uko amakamera hari ese ubundi reka nkubwireze ke cyangwa nuko domina ibyo bamushyira bitabona uko bijya kuri kamera ngo bigaragare ko hari igikorwa cyakorewe domina ese zo kereka nkubaze ese uzi ko biri ari systeme imwe mu ntaro igaragara muri aya mabendera yamanitswe y'abatinganyi harimo ibara rimwe ryitwa sunlight rivuga abamurikiwe uzi ko imwe biriya bintu bikorwa kuri organization nzahuki ya biriya bintu by'ibintu bakoze bikajya kuri kamera uzi ko imwe ari intwaro ikoreshwa na bariya abamurikiwe Illuminati kugira ngo bisansibirize abantu bigarura abantu byerekane yuko bakora ibikorwa by'urukundo kandi atari ibikorwa by'urukundo nyakuri ubwo busesenguza ukoze kuri ibyo bintu by'idarapo kabihuza n'inzahuke mbuteje agaciro imbere y'Imana n'abantu bakurikiye cyacana TV kubera ko
nta shingiro bufite ikindi nabwo umva nyine nerure mbitesha agaciro kuko mu bintu imana mu nshingano imana yahaye inzawuke nago yabahaye gukora kukuboko kumwe kwibumoso gukora ngo kuburyo kubimenye nta nubwo gutanga ari itegeko kuburyo domino ajya kwirirwa sebya ngo nago bamugaburira ubundi se yavutse atarya yavutse atarya itegeko kuba yabigaya nago yagagombye guhita hinduka umwanzi w'inzawuke murakoze imana ibaho umugisha ciao ciao Muramuke cyane murakoze cyane. Sawa. Ari kuhinduke. Murabyiyumvi. Kiganiro kirekire cyane kifite iminota igera kuri 40 n'ingahe dukoranye na Ezekeri mubaza kubyo nari nabonye mu byukuri bavuga ko ngo bama pasteri ngo yaba yashinze akabari urumva ni ibintu bibabaje cyane baba bari gushaka ngo bakomeze banduze izina kugira ngo bagaragarize abantu bakomeje gufasha uriya muryango w'inzahuke kugira ngo bacike intege ariko ndabizi ko hari abantu badukurikiye bakunda mama wa pasteur ndetse bakunda Chita na Sabe badashobora kwemera ariya mafuti yose bari gushyirwaho niyo mpamvu mvuze ni ibi bintu wenda tubikiriyaringe abantu be gukomeza kumva ibyo bintu be kubifata nk'ukuri ndi gushinjwa ruswa ndanishinganishije ndi gushinjwa ruswa naba ngo narahawe n'inzahuke kugira ngo nyinzivugire sinjye uvuga sinange ugira views nyinshi kuri YouTube ku buryo bakenera gutanga ruswa ari nge bari kureba ariko na ruswa iyo bakenera no gutanga ruswa bari kunyuza ku bantu bafite barebwa cyane iyo bakenere iyo bibari ibitangwa na ruswa Sabena citaka kanya kuko ndabizi ni inshuti za ama pasteri bakaba bakora ikiganiro kigendanye n'ibyo babivugaho ntabwo ari ngiyewe baba bagira gute baza kureba niyo mpamvu rongera ngo ibintu tubikiriyaringe abantu tube honest tube imfura kandi tube intwari imirimo dukora nitu Ese kuki wumva ko nuramuka ukoze inkuru zo kubeshya aribwo abantu bazakureba cyangwa aribwo uzandika izina ukumva ko nukora inkuru z'ukuri abantu batagukurikira ndetse bakagukunda ndetse bakagusabira n'umugisha bakanawukwifuriza niyo mpamvu rero ibi bintu niyo mpamvu twe tubikoze ngira ngo mbibashyirire aha ngaha ndetse mbere yaho ndaza kubagaragariza ya video y'umugore wa mugore wafatanyije na Keza uba muri Canada witwa umubyeyi Charlotte iyo video nayo namaze kuyicakira nyikenyereyeho ndanayibereka mwumva ukuntu mbega ukuntu ibintu byatangiye n'ukuntu aba yigize umuntu w'umukirisitu kugira ngo abone ukuntu ayo by'abantu yitwaje Keza kugira ngo bamurireho mbon rero reka netwe kwizimba mu magambo nge ndumva nasoza ikiganiro cyacu mu byukuri mwebwe ukuntu mubyumva muze kunyandikira muri comment section mumbwire ukuntu bimeze ndabizi mu bamunkurikiye ndabizi murankunda nubwo harimo abankunda ntibabivuge bakankunda bakabirekera ku mutima ariko hari nababivuga yego hari nabanyanga ariko abanyanga bo nabifuriza kurama kugira ngo mu gihe Imana izaba intabaye nzabishyire kuri statue babashe kubibona bamenye ko kwanga uwo Imana ikunda ari bibi rero ibiganiro byacu nakagaruka andi makuru agendanye nibi ndaza kujya nyabagezaho ariko abifuza ko nkomeza kubahereza ukuri murabyandika muri comment n'abambira ati rekeraho babyandike ikindi kandi ndabakunda cyane mbifuriza ibyiza ibiganiro byacu nakagaruka ni kuri Chachana TV kuri Facebook nitwa Chachana Rwanda Instagram nitwa Chachana Official TikTok ni Chachana Official Twitter ni Chachana Official ndetse kuri WhatsApp ni ya nimero yanjye ni 0788 52 41 51. Murakoze cyane ndabakunda ciao ciao barambwiye ngo kano kantu ka ciao ciao ngo ni keza ngo ni mugishinwa ngo gisobanuye ngo murabeho ariko nge ntabwo mvuze ngo murabeho ahubwo ndavuze ngo turi kumwe murakoze cyane Chachana TV